ngiye kubaha ikaze kuri iyi channel EMTV twongera gushimira buri muntu wese wakoze subscribe kuri iyi channel kuko ni inkunga ikomeye n'ikitwereka ko yishimiye ibintu byacu dukora kandi dushishikariza n'undi wese utarakora subscribe ko yayikora mujye mwibuka kandi gutanga comment like munasharinge kugira ngo zino video zijye zigera ku bantu benshi. Uyu munsi twagarutse na IncoTerms. Twababwiye ko IncoTerms ari terms zikoreshwa muri international trade hagati y'umucuruzi n'umuguzi. Zikaba zigaragaza iki? Zigaragaza cyangwa se ziba zikubiyemo amasezerano ari hagati y'uwagurishije n'uwaguzi. Yerekana responsabilité z'umucuruzi aho zigarukira nawe responsabilité z'umuguzi aho zitangirira. Ubushize twa twavuze kuri free on boards cyangwa se 4B tubabwira uburyo ikora, tubabwira responsabilité z'umucuruzi aho zigarukira, tubabwira na responsabilité z'umuguzi aho zitangirira. Ubyibuka neza twari twavuze ko iyo uguze ibintu ugakora amasezerano na 4B umucuruzi afite inshingano zo kubitwara akishyura na silanse akanabipakuruza, mbese ni ukuvuga koste zose cyangwa se risque zijyanye n'ibyo bicuruzwa kugeza bigeze ku cyambu cya export. Ubwo bivuze ko ku cyambu cy'umucuruzi izo risque zose na koste ziba ziherereye ku wagurishije, ariko iyo maze kugera mu bwato zijyanwa cyangwa se ziba transferred ku waguzi. Bivuze ko uwaguze risque insurance costs, transportation costs cyangwa se ibindi bintu byose bijyanye n'ubwikorezi yaba export clearing cyangwa se import clearing biva bivuze ko biherera ku waguze kugeza bigeze mu bubiko bwe. Uyu munsi rero twagarutse na terms yitwa XWAC cyangwa se XW IncoTerm. Iyi ngiyi itandukanye na 4B kubera ko buri term yose igira amasezerano yihariye. Iyi ngiyi niyo tugiye kurebera hamwe, tuvuge nayo uburyo ikora, tuvuge responsabilité z'umucuruzi, tuvuge na responsabilité z'umuguzi aho zitangirira naho zigarukira. Nicyo umucuruzi asabwa iyo akoresheje ino term cyangwa se niki umuguzi asabwa iyo akoresheje ino term. Nongere mbibutse ko inko terms ntabwo normally ari amategeko, ahubwo zifasha amategeko in case havutse ikibazo umucuruzi n'umuguzi bagiranye konfuri, wenda hari ibyabuze, hari ibyangiritse. Zino IncoTerm zigaragaza ninde byari biherereyeho cyangwa se ninde wari ugombaga kubireberera mpaka bigeze aho bijya. Ni ukuvuga ko IncoTerm ahubwo zifasha amategeko gushyira mu bikorwa bitewe n'amasezerano ari hagati y'umucuruzi n'umuguzi na tamu bakoresheje. Ku muntu wese ukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka bivuze ko niba ugiye gusinya amasezerano y'ubwikorezi n'umuntu mwaguze ugomba kubanza ugasobanukirwa n'iyihe tamu ugiye gukoresha. Ese responsabilité cyangwa inshingano zawe ni izihe n'ubakoresheje iyo tamu zitangirira hehe, iz'uwo muguzi ibintu zigarukira hehe.
kugira ngo ubashe gukurikirana ibintu bya cyangwa se nibinabura umenye ngo byaburiye cyangwa se nindi bibazwa cyangwa se ibyangiritse umenye ngo byari mu maboko yandi. Byaba byiza rero ubanje gusobanukirwa zino terms kugira ngo ukore ubucuruzi bwawe wisanzuye nta kintu wikanga. Twagiye. Noneho reka turebere hamwe uburyo XW cyangwa X worker ecoterm ikora. Ni ukuvuga ngo iyo uguze ibintu ugakora contract cyangwa se amasezerano n'uwo mwabiguze cyangwa se umucuruzi, ni ukuvuga ngo inshingano z'umucuruzi ni ugukora ibyo bintu cyangwa se gukora products, ubwo ni ukuvuga ngo gukora production cyangwa se kuba we ibintu akugurishije yarangije kubitegura akabipakinga, niko kazi k'umucuruzi konyine. Izindi nshingano zose zisigaye ziherera ku muguzi. Izo ni izihe? Wendeka tuvugemo nkeye. Harimo export clearance, hakabamo gupakira no gupakurura uvuye kuri facilities cyangwa se aho umucuruzi akorera ugiye ku cyambu cy'umucuruzi cyangwa se kuri port ya export. Izo zose cyangwa se ibyo byose bijya ku nshingano cyangwa se abari inshingano z'uwaguzi. Ni ukuvuga ngo insurance cyangwa se ubwishingizi bugenda kuri transport, ikiguzi cy'ubwikorezi cyangwa se transport cost, gupakira, gupakurura aho bikorwa hose biherera ku muguzi. Bivuze ko kuva aho umucuruzi akorera kugeza mu bubiko bw'umuguzi cyangwa se kuri warehouse y'umuguzi, inshingano zose ziba ziherereye ku muguzi. Bivuze ko nukoresha X-Work ugomba kumenya kubibara byose kugira ngo ugire n'ubushobozi cyangwa se wibuke kunegosia ibiciro, kuko urumva inshingano z'umucuruzi aba ari nkeya. Urumva rero n'ikiguzi cyangwa se price per unit yakagombye kugabanuka, ntabwo yakagombye kuba ingana n'iyo wakoresheje 4B, kubera ko kuri 4B murabizi ko nababwiye ko umucuruzi aba afite inshingano zo gutwara ibintu akabigeza ku cyambu cya export, agakora export clearance, mbese ibintu byose akabikora akabirangiza bikajya mu maboko y'umucuruzi ari uko bigeze mu bwato cyangwa se muri cargo cyangwa se muri ship. Ubwo rero zino video ziba zakozwe kugira ngo buri muntu wese asobanukirwe uburyo ibintu biva mu bitabo biva mu bitabo aho bisomwa bikajya mu buzima busanzwe n'uburyo bikoreshwa mu buzima busanzwe. Reka dukomeze n'urugero hano hasi turebe noneho uburyo ibintu bishobora kumuvinga. Ese umucuruzi aba ari he? Ese umuguzi aba ari he? Ese bahurira hehe? Twagiye. Wenda urugero murabona ko hano hari warehouse, hano hari ports, murabona ko hagati ya warehouse na ports harimo imodoka, nanone murabona ko hagati ya ports harimo ubwato, hagati ya plant cyangwa se aho umucuruzi akorera
hakaba harimo nanone imodoka itwara ibyo bintu. Bivuze ko kuri iyi dukurikije ino graph cyangwa se dukurikije kino gishushanyo kigaragaza ko umucuruzi inshingano ze zirangirira hano kuri plant. Amaze gukora production, yamara gukora production, agapakinga, yamara gupakinga, umucuruzi cyangwa se umuguzi akaza akagura, yamara kugura ibyo gupakira mu modoka, ibyo kuza hano kuri port ya export, akabi agata agakora export clearance, ibyo ikiguzi cyo gupakira mu modoka, ikiguzi cyo gupakurura, agiye gushyira mu bwato, ibyo byose biba bireba uwaguzi mu gihe wakoresheje XW cyangwa se XWAC. Ni ukuvuga ngo hano turimo turareba sera, tukareba na baya. Ni ukuvuga ngo na customs zitandukanye. Wenda tuvuge ikamyo ya sela cyangwa se ivuye kwa sela iraza igira hano ku cyambu, sibyo? Ariko nubwo ihagera, ibipakiye muri iyi kamyo byose byishyuwe n'uwabiguze kandi byapakijwe n'uwabiguze. Nagira hano rero agiye gukora export clearance, ikintu ari bukore ni iki? Ikintu ari bukore ari kongera yishyura amafaranga yo kubipakuruza kugira ngo bize kubona uko bijya hehe, bijya mu bwato binacekingwe, bya bindi bakora bya X-ray bareba bapima makamyo ni iki. Urabizi ko wenda twebwe urugero wenda nkatwe turi Land Rocket, ibintu byacu binyura mu nyanja bikongera bikafata inzira y'ubutaka, cyane ko dukura ibintu Dubai no mu Bushinwa biba byaje mu nyanja. Ariko no kugira ngo bigere ku cyambu cyo mu nyanja biba byabanje kugenda n'iki? Byabanje kugenda na truck cyangwa se n'ikamyo kugira ngo bigere kuri icyo cyambu. Nanone twagera ku cyambu cya Dar es Salaam cyangwa se cya Mombasa, bikadusaba kugira ngo twongere dupakuruye mu bwato dushyire nanone mu makamyo. Ni ukuvuga ngo aho hose niba ari export clearance wakoresheje XW nk'uko nabikubwiye, ni ukuvuga izo nshingano zose ni wowe uzifite, ukaza kugera no kwa sera ugapakurura. Niba ibyo basaba byose, niba hari ibyangiritse, niba hari ibyagize gute, byose birareba uwaguze. Warangiza ukahura n'imodoka cyangwa se n'ikamyo ya baya igahita ifata ibintu ikabijyana hehe? Ikabijyana kuri warehouse. Ubwo rero nongeye mbibutse uko ugiye kurangura ibintu cyangwa se uko uguze ibintu ugiye kubyikoreza, ugomba kumenya ni gute urakora contract n'umuntu mubiguzi, ukamenya ngo inshingano zawe ziratangirira hehe, zikagarukirira hehe. Ukamenya kandi Incoterm cyangwa se International Trade Term ukoresha kugira ngo ikwereke neza inshingano zawe. Ejo utazabura ibintu byawe ukavanga umuntu twaguze ibintu ngo buriya ngo yarampemukiye kandi byari mu maboko yawe, cyangwa se ukanabibura ukicecekera kandi ukurikije contract mwagiranye na Incoterm mwakoresheje, wenda byari biri mu nshingano ze kubibungabunga mpaka bikugezeho cyangwa se bigeze kuri point runaka, kandi wenda ibyo bintu bikaba byabuze bitaragera kuri ya point mwavuganye. Bivuze ko biramutse bitaragera kuri ya point mwavuganye yagira gute? Biba biri mu nshingano ze, yakwishyura ibintu byawe wabuze mpaka akabiguha, mpaka ubibonye bikajya mu nshingano zawe. Ubwo rero mbere yo kugira ikintu cyose ukora mu bucuruzi bwambukiranya imipaka, jya watekereze ni iyihe International Trade Term ugiye gukoresha. Kanongere mbashimire buri muntu wese warebye iyi video, agakora subscribe, comment, share na like. Ni ukuri gukora subscribe ni ingenzi pe, ni ingenzi
kandi muba mumfashije. Gukora komenti muba munyunguye ibitekerezo kugira ngo twese dukomeze dufatanye ibyo byo byose wenda ntabwo ibintu bidufashiriza kimwe igihe icyarimwe. Ni ukuvuga ngo ino video ishobora kugeraho n'igi gufasha ako kanya ariko igafasha mugenzi wawe. Niyo mpamvu tugomba gukora iki? Tugomba gukora share. Murakoze rero, Imana ibarindi.